cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero rye ryera. Amen. Dukomere Imana amashyi cyane. Ndagira ngo n'ubundi na Anne nawe abashe n'ubundi kwandika impeta. Nanone nawe uravuga amazina yawe. Jewe mwambitse impeta y'urukundo. Gusezeranya ko mweguriye ibyanjye byose. Gusezeranya ko mweguriye ibyanjye byose. Gusezeranya ko nkweguriye ibyanjye byose. Kugeza dutandukanijwe n'urupfu. Cyangwa Yesu agarutse. Kujyana itorero rye ryera. Amashyi menshi cyane. Ntabwo byoroshye kumwegurira ibye, ntabwo byoroshye. Uzi kugira ngo ubwire umuntu ngo nkwegurire ibyanjye byose, guhera ku kirenge kugeza ku mutwe n'ibindi byose, ntabwo biba byoroshye rero, ariko Imana izabafashe. Imana rero tugire neza cyane. Ndagira ngo n'ubundi muri uyu mwanya rero bigaragara ko bamaze kwambikana impeta. Ndumva ibyo byose Theogene ereka n'ubundi imiryango iteraniye aha ngaha ko mu by'ukuri umwambitse impeta y'urukundo, umwereke umuryango uteraniye aha ngaha mufatanye ku kaboko rwose, mwereke bose, bereke yego rwose. Dukomere Imana amashyi cyane. Yesu akomeze kudufasha. Ndagira rero n'ubundi muri uyu mwanya abadirakoni babe bategura umukeka. Muzamuke hano, muhindukire muze hano. Cyane muhanze musige, cyane muhanze musigire aya magambo mumaze kuvuga. byemeje gutyo mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Amen. Theogene na Anne n'ubundi Mwimana kuri uyu munsi batweretse ibyiza Data wateguriye turi imiryango yombi kugira ngo n'ubundi tubashe kwimba izina ryawe. Warakoze wagize neza kuko n'ubundi Mana wateguriye umunsi nk'uyu Data kuri uyu munsi wa none uhamije iby'ubushako bwabo. Nyemerera n'ubundi Mwimana tubasabe umugisha itorero muri rusange, reka uzabaha umugisha n'ubundi Mwimana mu mbuto zo mu nda zabo, reka uzabaha umugisha n'ubundi Mwimana mu rubyaro bazabona, reka uzabaha umugisha n'ubundi Mwimana mu byo uzabaha korora, reka uzabaha umugisha n'ubundi Mwimana mu rugo rwabo, reka uzabaha umugisha mu masambu yabo. Mana uzigaragaze kandi uziheshe icyubahiro, kandi ikiruta byose n'ubundi Mana uzabarinde imigambi yose y'umwanzi, uzabarinde imyuka mibi y'abadayimoni, uzabarinde ibitero bya Satani byose mu izina rya Yesu. Mana uzakomeze kubana nabo kandi uzakomeze kubagirira neza. Icyo tubasabiye tubifuriza nuko bazicarana nawe kuri wa munsi. Urakoze rero yuko
izina rya Yesu Kristo, amen. Yesu abamugisha, Yesu abamugisha cyane. Agere no n'ubundi we yahagaze, hanyuma tubaye icyemezo muri cy'ubushyingirwe bwabo. Mwakire icyemezo cyane. Sawa sawa, mwakoze cyane. Tumva rero mwatega gukora sogasubira hariya. Tumva rero igisigaye reka batambuke bahagarare hano, noneho twebwe ubwacu n'imiryango yose duteraniye hano tugiye kubaremera. Bigaragara ko n'ubundi icyo wumva ufite uraza ugishyira mu gaseke, kuko ni ibyabo ntabwo ari iby'itorero. Ubwo wumva n'ubundi wakora, ariko n'ubundi ubafasha n'urwego wari ubufasha mu mwatanze, ariko no mu nzu y'Imana ni byiza, ariko n'ubundi muri kuri tubifuriza umugisha w'Imana. Reka niho rero muze muhagarare hano, hanyuma n'ubundi abarinzi nabo baduteraniye no ku mwuka, hanyuma twese n'ubundi mu by'ukuri tubafelicita, tubabwira ko n'ubundi mu by'ukuri Imana ikomeza kubagirira neza, dushyiramo ibyo bituro byabo cyangwa se ubufasha n'ubundi bushobora kubona muri uyu mwanya buzabafasha mu rugo rwabo. Imana itugire neza cyane. Kandi rero mutera gutaza amasezerano yawe Mana nahinduka. Amasezerano yawe Mana washyikiriza igiseke bombi akina. amasezerano yawe Mana nahinduka. amasezerano yawe Mana nahinduka. amasezerano yatewe sheni urayasohoje. amasezerano Mana utanga nahinduka. amasezerano yawe Mana ntahinduka. mu by'ukuri rero inshuti, imiryango, abavandimwe bari kuremera umuvandimwe ku kijyanye n'ubukwe bwe, bavuga ngo komerezaho, bavuga ngo komera, Kristo ahabwa icyubahiro. Abaririmbyi baririmba yuko amasezerano asohoye, bishima, n'ukuri abandi bakoma mu mashyi, bavuga ngo turagushyigikiye, bavuga ngo tukuri inyuma, ni ukuri abandi baseka, byiza cyane, bavuga ngo birasohoye. Imana yabimubwiye kuva kera, ariko uyu munsi bwo ni akarusho. Imana ntihabwa icyubahiro rwose. Baravuga ko amasezerano adahinduka. Aba ni abakozi ubukwe bageze mu gihe cyo kuba bakuze, ariko Imana yarabisohoje. Abaririmbyi bavuga yuko amasezerano atajya ahinduka, kandi mu by'ukuri barabivuga bishimye, baseka, bavuga ko icya mbere ari ugukorera Imana. Ni ukuri mukore mwishimye, mukore mukomeye, kuko ingororano zo zirahari. Imana nishimwe. Ukuri
umushumba w'itorero ryacu atambuka hirya hino aduhega ko tugiye kugenderaho adusoreza iki gice cy'iterano igice cya mbere hagati kumva nta kintu gisigaye ntawatindiye abateganya ntamutindiye rwose abateganyije ukoresheje uko ushoboye ibindi mwabitinza ibyo ni akazi kanyu ariko reka tubasabe ko n'uburyo bwo mugiye kwifotoza mugerageze byibuze minota itarenze ingahe tubahe ingahe 30 minota 30 yego abavuye perezida bongeye kubaza niwe wari bukwiye uburenganzira tubahe iminota ingahe 40 ntacyo ufite ibinyabiziga ariko njyewe icyo nzi cyo ni uko n'ubundi maze kuba ryari abaza amasaha saa 8:38 saa 10 zuzuye ndahita asoza bite mutaha ubwo nimwatinda ibyo ni akazi kanyu muhaguruke Theogene mugende mukoresha uko mushoboye namwe murebe n'ubundi igihe aho kigeze kugendane nabo kandi ukomeze kubarinda natwe dusigaye ngaho Imana ukomeze kubana natwe urakoze rero umugisha abantu bana buri muntu wese tujya muri twizeye mu izina rya Yesu Kristo amen. Ndumva tugiye gusohoka rero ariko muraba mutuje umugeni n'uwo kubahwa nyamuneka ntabwo asohokera mu kavuyo tugiye n'ubundi kubajya imbere bazi badukurikiye mwebwe muraza inyuma abandi babwira agakorasi muhumure ibiryo birahari muraje murarya sibyo ntugire ikibazo no kunywa muranywa mwashonje birumvikana ariko ibiryo birahari mubageni si ibiryo byabura ubu ni ubukwe bw'abana b'Imana nk'uko twatangiye tubibabwira babyina basuhuzanya ni ukuri bishimira uyu munsi mwiza murabona akanyamuneza neza ku mugeni araseka aramwenyura gake gake aratambuka rwose asekamo aramwenyura gake gake rwose yego bose akanyamuneza ni kose ibintu ni byiza ibintu biragaragara neza Imana nishimwe ubukwe ni bwiza cyane buhuza inshuti buhuza imiryango mu by'ukuri nta wabona uko abivuga urabona uburyo bakeye barasa neza cyane umugeni aramwenyura baraberanye wagira ngo baranavukana usibye ko ibyo bitabaho ariko rwose murabibona Imana ntihabwe icyubahiro.